nifuza ko bamingurane nk'uko nari nabisinyiye bakanyishura nk'uko twari twabivusezeranye nk'uko nasinyaye mu mafaranga ko bayama n'ubundi nkazaba bayanyishura hakurikijwe uko abaturage babivuga imyaka ine irashize abaturage batuye mu mudugudu wa Uwinyabire mu kagari ka Kagano mu murenge wa Kitabi mu karere ka Nyamagabe bangirijwe ibihingwa ishyamba n'ibindi kubera umuyoboro w'amashanyarazi wanyuze aho batuye baratema bamaraho baranyandika ibyangombwa ndabitanga ndasinya amafaranga ndayasinyira ndayabona ariko kuyama byabaye ikibazo uwo muyoboro wanyujijwe igasarenda shaba Kitabi barabarurwa imitungo yabo ariko nibishyurwa iyo batanga ubuhamya bashinja ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi REG Anyesi Mukamana n'umwe muri aba baturage REG yaraje iranyangiriza ubwo yatemye ishyamba ryanjye kuva 2019 buri gihe bakavuga ngo bazatwishyura buri gihe ngo bazatwishyura ubwo ngubwo igihe cyagera ngo ibyemezo barabibuze ngo ibyemezo barabibuze ubwo kugeza baniyisaha rege yanze kutwishyura ku rundi ruhande hari abandi baturage bavuga ko bo bangirijwe ibyabo ariko ntibabarirwa agaciro kabyo Alphonsine Ingabire n'umwe mu bavuga ko bahuye n'iki kibazo ikibazo ufite ni rege yaje inyangiriza imyaka n'ibiti bivanze n'imyaka babarira abandi nge ntibambarira ndasigara nyine baravuze ngo bazagaruka kutubarira ariko kugeza na n'ubu ntabwo baraza Ese aba baturage bavuga ko batishyuwe ingurane hari inzego z'ubuyobozi bagejeje iki kibazo Ubundi turi abantu batanu mu mudugudu wa Inyabire bahora no ku karere barabizi duhora dutanga icyo kibazo buri gihe nyine baraza bagakora inyandiko y'ibyangijwe byagera ha ku kagari bigaceceka ntibirenga aho ngaho barabamenyesheje no ku murenge barakiza icyo kibazo na visi me y'ubwaheruka hano narakimugejejeho Umuyobozi wa REG ishami rya Nyamagabe Christian Muhire yabwiye itangazamakuru rya Flash ka karere ka Nyamagabe ariko gafite mu nshingano kwishyura aba baturage b'Inyamagabe hari umuyoboro nk'uwo wa Shaba umuyoboro wa Shaba nari nawo abo baturage baherereye umuyoboro expropriation yagombaga kwishyurwa na karere expropriation zagombaga kwishyurwa na karere Ku ruhande rw'akarere ka Nyamagabe bavuga ko iki kibazo bakizi gusa mu byo buvuga ni bavuga igihe abaturage bazishyurirwa Anyesi wa Maria n'umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage hari uwagarutse ku kibazo cya expropriation avuga ko batishyuwe turi kubikoraho rwose mu twihanganire by'umwihariko hano kuko itari kubera ibikorwa remezo byahanyuze tuzi ko ari abantu bafite ibyo bibazo ariko ikiriho kugeza ubu ni uko twamaze kwegeranya amakuru yose ashoboka tukaba twaratangiye gukorana n'ababishinzwe kugira ngo mwishyurwe turabizeza ko mu gihe kitarambiranye muzabona amafaranga y'ingurane nta mibare y'abantu nyirizina bose bataye ingurane ndetse n'amafaranga yose amwe batahawe gusa ibyo bahurizaho ni uko kudahabwa ingurane by'abaturage bemeza ko byabagizeho ingaruka ingaruka byayengizeho kubera ko iryo shyamba sinongeye kuhajya nyine sinongeye kugira icyo nkoreramo nahise ubwo mbura ahantu najya nkura mituweli mbura ahantu najya nkura ikayi y'umwana niyo myaka bije nayo napanze yuko nzasarura imyaka yanjye ubwo uri kumva nyine naradindiye ubundi guhaha ku munzana kandi nari kubanejeje imyaka yanjye tuje nshimimana ku Winyabire ho mu karere ka Nyamagabe